wowe nifuze mu buto nahoraga saba rugira imyaka yacu y'ubusore wayigize nk'ino nyanga supporti nakweretse umuryango wemeye kumbera umufasha nagusarira ari njye ubikuse nzagukunda mawife nzagukunda we nzagukunda my love nzagukunda mukuri urashaje nuko twabuze indi moto we nago twagutega rwo gusaza ni ikibazo cyangwa kubasaba kuba twara nicyo kibazo cyangwa nase ubindi rimwe iki wakabanye ivugiye mezo kavuga n'ubwo twara umugenzi cyangwa mbashyeri mbambabaze motari uracagaye mu biryo ko mbambabaze imbere yo kuguca amafaranga kuba ryari umugore inshingano zo gutwita zarambo wabagabo abagore zigahabwa abagabo reka mbwire satan reka mbwire reka mbwire ngenda kubwiye ngo ugiye nyamirambo y'inyamirambo nubwo uvuye mu byaha rwose ibyo sibindeba amafaranga yabuze na 2500 twigende 2500 inyamirambo 2500 2500 inyamirambo ako ni indege ati ceceka namba ari waza kwishyura imbere gute mwabahungu 2500 na amafaranga uyu mugore wawe ni uza kwishyura cyane umutungo wacu atuye nacyo ubuzatera imbere gute umutungo uravuga ni umutungo wawe reba iyi nda yazanye yawumariyemo nka nemetingo we ati se muteze imbere umutungo wanyu ni nta motari reka muteze imbere umutungo wacu kaza motari nkawe mu cyaro ntabwo batera imbere motari cyo mafaranga uretse kunyegeka aho iyo nda mbanze natse moto ya ibyaha uvuye mu busi bituma itakaho God have mercy upon us. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariyahuye se iwanyu it is finished.